Ujya wibaza ko munsi y'ibirenge byawe, munsi y'ubutaka hari ubundi bwami bugendera ku mategeko, bufite ingabo n'umwamikazi umwe rukumbi, ubwami bwihishe bukomeye, bwubatswe n'ibinyabuzima bito ariko bigira imbaraga zo kurimbura amazu no kugenga ubutaka bw'isi yose. Ubwo nta bundi ni ubwami bw'imiswa. Muri iki cyegeranyo tugiye kurebera hamwe imibereho y'imiswa, imbaraga zayo, amategeko n'amabwiriza igenderaho, n'iyo umwamikazi wayo atanze, uko bigenda amaherezo y'imiswa, n'icyo amariye ubutaka bwacu n'icyo yangiza. Igihe wategure kandi ugiye kubagezaho iki cyegeranyo, nitwa Ntakirutimana Samuel, nkaba nkoresha Sam Start kuri social media platform zanjye zose. Tuguhaye ikaze. Ubuzima bw'imiswa bw'ibanga. Imiswa ntabwo ari udukoko tworoheje. Ni abaturage bafite imirimo itandukanye. Hari abakozi bakora amanywa n'ijoro, baticara badasinzira, bubaka inzira no gutoragura ibyo kurya. Harimo abasirikare bafite umutwe ukomeye, amenyo akata nk'icyuma, bahora baryamiye amajanja kurinda umwamikazi cyangwa se kurinda ubwami bw'imiswa. Hanyuma hari umwamikazi, umubiri we uba warakuze cyane, ukarenga inshuro nyinshi iz'abakozi n'abasirikare, kandi ashobora kubyara ibihumbi birenga 30 ku munsi umwe gusa. Uyu niwe mutima w'ubwami bwose. Iyo atanze cyangwa se iyo apfuye, igihugu cyose kirashira. Ubwubatsi bwabo buteye ubwoba. Munsi y'ubutaka imiswa yubaka imijyi minini ikomeye. Nta muntu uyibona hejuru, ariko munsi hashobora kuba inzira nyinshi zisaga ibihumbi. Inzu zabo zifite ikoranabuhanga karemano. Zihora zishyushye igihe hakonje, zigakonja igihe hashyushye, ni nk'uko baba bafite air conditioning isanzwe y'imbere mu butaka. Umuntu iyo abimenye agira ubwoba. Kuki icyo wita ubutaka busanzwe gishobora kuba ari igisagara gikomeye cy'imiswa? Reka turebere hamwe ingabo z'ubwami bw'imiswa. Mu miswa ntawe ugira amahitamo ye bwite. Umukozi arakora, umusirikare ararinda, kandi umwamikazi arategeka. Iyo umwanzi yinjiye nk'udusimba, inzoka cyangwa imbeba, abasirikare b'imiswa bahita bigaba ku rugamba. Barya bacagagura kandi ntibaruhuka kugeza umwamikazi akiriho. Ubu bwami ni nk'igisirikare gihora cyiteguye, kidashobora gusinzira. Ese iyo umwamikazi atanze cyangwa apfuye bigenda bite? Ariko se bigenda bite iyo umwamikazi w'imiswa avuye mu nzu? Ubwami bwose buhinduka umuyonga. Abakozi bahagarika imirimo, abasirikare bakabura icyo barinda, bamwe barahunga, abandi bakicwa n'inzara. Niyo mpamvu iyo umuntu acukura inzu y'imiswa agakuramo umwamikazi, aba asenye ubwami bwose mu kanya gato. Ariko hari n'igihe imiswa iba ifite abamikazi bato bategereje gusimbura mukuru wabo. Icyo gihe ubwami burakomeza, bugakomera kurusha mbere. Ese ubu bwami bukomeye cyane bw'imiswa butumariye iki n'akaga buduteza? Imiswa ifite uruhare mu gusubiza ubutaka imbaraga, igatuma isi ikomeza guhinga, ariko ikindi gice cyayo gitera ubwoba. Mu nzu z'abantu imiswa ishobora kurya imbaho ikayisenya mu mwaka umwe gusa. Mu mwaka umwe gusa imiswa ishobora guhirika inzu. Aho yinjiriye ishobora gusiga amazu n'imijyi idashobora guturwamo.
bavuga ko ku isi imiswa yangiza ibintu bifite agaciro karenga miliyari nyinshi z'amadolari buri mwaka. None se wowe uzi neza niba munsi y'inzu yawe hataba hari ubwami bw'imiswa buri kugenda buhagarika umutekano wawe? Imiswa ni isomo rihishwe. Ni abasenya ariko nanone ni abubatsi. Ni ibinyabuzima bito ariko bifite ubwami burusha imbaraga ibihugu byinshi by'abantu. Munsi y'ibirenge byawe hashobora kuba hari igihugu kidakora ku manywa y'ihangu, ukaba ufite munsi y'ibirenge byawe cyangwa se munsi y'ubutaka bwawe ubwami buhishwe buri mu ibanga. Reka munyemerere duhinire aha ngaha. Njye wabateguriye kandi nkanabagezaho iki cyegeranyo nitwa Ntakirutimana Samuel, nkaba nkoresha Samstart kuri social media platforms zanjye zose. Imana ikomeze ibarinde.